Ya mwiriwe neza, ndi kwibaza impamvu nabyutse kuva mu minsi ishize, ariko uyu munsi bwo wabaye umunsi udasanzwe kuri Bitcoin. Ndi kwibaza kubera iki Bitcoin yamanutse cyane kujya ku rwego abantu benshi batari biteze ko ishobora kugeraho uyu munsi. Nagerageje gushakisha amakuru menshi nsanga araterwa n'uko benshi bari gutinya inflation cyangwa se guta agaciro kwa digital currencies, aho usanga kuri ubu ngubu isoko rya cryptocurrencies ryari rigizwe na triliyoni y'amadolari, ubu ngubu ryamanutse cyane rikagera kuri biliyoni cyangwa se miliyoni 977 z'amadolari. Mbese ni ku mpuzandengo y'ikigero cya 12, bibaye mu munsi umwe kuva ejo kugera uyu munsi ku kigero cya cy'impuzandengo ya 12%, nibwo iyi triliyoni imanutse ikajya kuri izi biliyoni 977 z'amadolari. Bivuze ngo agaciro ka Bitcoin kagomba kumanuka. Bitcoin yigeze izamuka igera ku 75,000 by'idolari. Abantu benshi baravuga bati Bitcoin ije gukemura ibibazo byinshi, abenshi bashoramo amafaranga bazi ko ireti izamuka byibura ikapampinga ikajya ku 100,000 by'idolari ndetse ikanagera hejuru cyane. Ariko siko byaje kugenda, yaje kugenda imanuka gake gakeya ijya ku 60,000. Baravuga bati reka dutegereze izongeye izamuke igera kuri 50, igaruka kuri 45, irakomeza ijya kuri 35. Ejo bundi ari kuri 33 muri weekend ishize, ariko kuri ubu ngubu Bitcoin iracyakomeje kumanuka. Iri kumanuka ku buryo budasanzwe, aho ejo statistike mperuka zari zivuga ko nabonaga iri mu 30,000 hafi n'ibice by'idolari, ariko mu kanya gashize ndebyo nsanga iri bumi 23 by'idolari. Ariko si yo yonyine iri kumanuka, Bitcoin ni uko ariyo izi headinze nyinshi, headinze icyo twita cryptocurrencies blockchain ni izi headinze, kuko niyo nini ifite agaciro kanini. Si yo yonyine yamanutse cyane, ndetse na Ethereum ndetse n'izindi altcoins zose zamanutse, aho usanga nka Ethereum iri ku 1,300 kuri ubu ngubu. Sinzi rero iyi Bitcoin, wibuke ko niyo nini ndetse ni nayo cryptocurrency ikunzwe kurenza izindi, yamanutse irenga munsi irenga rwose ku 24,000 by'idolari. Izindi zose nka Ethereum nazo zaramanutse guhera muri weekend yashize. Urugero nka Ethereum yaramanutse igera hasi byibura mu mezi 18 ashize, yageze ku 1,238 cy'idolari. Bivuze ngo iyitwa Solana no yaramanutse ku kigero cya 15%, ubu ngubu iri ku madorari 27 ukurikije data nkura kuri Coin Market Cap, nizo izigaragaza ugasanga ukuntu zamanutse. Ese aba experts cyangwa se abamenyere cryptocurrency bavugaho iki? Bavuga ko hari ukumanuka cyane, abantu benshi bari kubura appetite yo gushora muri cryptocurrencies. Icyo nicyo cya mbere. Ikindi bari kwibaza, bafite ubwoba bwo kugira assets kubera uburyo cryptocurrency kugenda imanukamo no ku no, no ndetse ne na naho isi iri kugana. Abenshi bari kuvuga bati reka tube duhagaritse gushora amafaranga muri cryptocurrency, dutegereze izi volatilities zibanze zigabanuke. Ariko ugasanga n'ubundi ntabwo biri gukunda. Icyo kintu cya mbere cyo abantu benshi nta peti yo kugira gute yo gushora muri cryptocurrency bafite. Ikindi isoko rya cryptocurrency ryagizweho igitutu ndetse gikomeye binyuze mu byo bita Federal Reserve, ivuga ko igomba kugabanya interest rates kugira ngo habeho kugabanya barwanye guta agaciro k'ifaranga mu minsi yashize.
byo twita inflation. Ibyo ngibyo rero Federal Reserve yakoze nabyo byatumye cryptocurrency nka Bitcoin, Ethereum ndetse n'izindi zikomeye zaragabanyije zaragabanutse mu gaciro kazo haba mu mahanga ndetse nkuko tubibona kuri Leta Zunze za Amerika kuko niho ruba ruzingiye baba bagaragaza ko rwose ibintu bitameze neza. Urugero nko iyo barebye nabonye amagambo yavuzwe n'uwitwa Edur Patel cyangwa Edur Patel ariko we co-founder na CEO wa crypto investment platform Madrex, we avuga ko nk'abashoramari tugomba kugira ubwoba biko kubera ko usanga crypto liquidations cyangwa amafaranga uko yagiye ajyamo guhera kwa gatano yaba Bitcoin yaba Ethereum zose 70% zagiye zimanuka mu giciro. Ubwo rero akavuga ko isoko riri muri bearish cyangwa se ririmo riramanuka cyane ndetse no mu minsi izaza we ni kavuga. Ubwo rero mu gihe izindi nazo ziraza altcoins nazo ziri kumanuka cyane akavuga ati rero ntago twakomeza gukora investment cyangwa se holding ni isoko riri bearish kuri uru rwego. Iyo tuvuze isoko riri muri bearish ni isoko ririmo riramanuka. CEO wa crypto exchange by Unicoin niko yitwa Shivani Chakrari yavuze ko kuzamuka kw'ibiryo, kuzamuka kw'ibiciro bya gaze no kuzamuka kw'ibikomoka kuri petroli muri rusange biri gutuma habaho igitutu kuri cryptocurrency akabyo biri gutuma Bitcoin ndetse na Ethereum bikomeza kumanuka cyane buri munsi. Akavuga ati nkurikije ibyabaye avuga ko habayeho gutagaciro kw'ifaranga cyangwa se inflation ku isoko mpuzamigabane ku isi muri 81. Ibyo byarabaye rwose aravuga ati ngiyewe nkurikije ukuntu biri kumanuka ni naho bica bishyira harabaho inflation rwose niko we abibona. Uyu nguyu ni CEO wa crypto exchange yitwa Bitcoin niko yavuze. Aha ubwo rero no kuvuga ngo ikintu kigaragara iri soko riragomeza rigume muri chopi bivuze ngo bigenda rimanuka ritazamuka cyane ritanamanuka cyane riguma aho ngaho mu byumweru bizaza ndetse mu bihugu byinshi ku isi birakomeza bigaragaza ko hari gutagaciro kw'ifaranga gakomeye. Kumanuka kwa cryptocurrency biratuma abashoramari baguze Bitcoin muri 2021 bashobora kwisanga barimo hasi cyane barahombye bari mu gihombo kidasanzwe. Yes. Ubwo rero bakavuga ko Bitcoin ndetse hari n'uwitwa Dashan Batija ni CEO wa crypto exchange yitwa Vault we yavuze ko abenshi mu bashoramari bari gutinya gutagaciro kifaranga kagiye kuza bitewe na United States Federal Reserve igaragaza ko bagomba kongera interest rates cyangwa se kuzamura agaciro kifaranga kugira ngo wenda bagabanye inflation ariko ntago byashoboka. Uvango rero aho akavuga ko ibingibi kuba Bitcoin iri muri oversold zone cyangwa se iri mu gace kanini ko kuba yagurishwa bizatuma ikomeza kumanuka. Ubu rero igikurikiraho abantu mushaka gutunga cryptocurrency Bitcoin ya za altcoins mwe mwitonze rwose gushora mu byitondemo kuko niba abantu nkaba babivuga bafite impamvu bazi impamvu barabyize kuturusha twebwe banyarwanda n'abarundi ndetse n'abandi benshi bari abantu bazi impamvu bavuga ibingi kuko ntago babikora ari manipulation yo kubeshya gusa mu bigaragara Bitcoin ndetse na cryptocurrencies muri rusange industry iri muri deep no kuvuga ngo iri kumanuka cyane no gutegereza umuntu akabanza kare iyo byerekeza mbere yuko yongera gukora investment kuko abenshi bamaze gushoramo twarahiye twarashize abenshi baziguze mbere ndatekereza abenshi turi kwisanga mu mazero. Yes. Ubwo rero abandi muteganya gukora investment please be aware of that. Ndabakunda
ariko munirinde gushora amafaranga. Nubwo abenshi bavuga ngo iyi soko riri kumanuka burya ni igihe cyiza cyo kugura. Kibazo nk'ubu Bitcoin ushaka kuyigura iri kuri 24 y'idolari ejo ukazayibona iri ku 17,000. Igeze kuri 17 ndatekereza warashyemo menshi wasigarana makeya. Abenshi bavuga ko ishobora kuzamanuka ikajya ku 17,000. Yes, by'idolari. At least aho ngaho ushobora kuba wakinjira mu isoko ukagura Bitcoin ugategeza ko inda zazamuka idakomeje kumanuka wenda ngiye mu 2000 munsi ya 17. Ya ndabakunda cyane rero, ariko be aware of that, be attentive, be informative, kuko usanga rimwe na rimwe dukora ibintu tudafitiye amakuru. Tujye dusoma kandi kindi dukore duhanahana amakuru kuri iyi industry, kuko ni industry ndende ibamo ibintu byinshi bitandukanye, ibamo inyungu nyinshi n'ibihombo byinshi kuri bamwe. Hari n'ababigira umwuga bakikora nk'umwuga, abo bose tujye tubasaba amakuru. Ikindi nagusaba no gukora subscribe kugira ngo any change ibonetse, amakuru agezweho meza yahindura byinshi muri industry